एक तरकीब है। Mfite igitekerezo. Muzehe icyo yakoze, ese bashyira kuri ya moto ye araberekeza. Amazina ye ni Omupuri, nyakwigendera mu minsi ishize yaciye ishene, ntabwo hashize igihe kinini apfuye। करवाएगा अपने भक्त से मस्जिद बुरखा पहनवा दिया, अब खतना होने से Uyu kumbe yabambitse imyenda, ya myenda y'abayisilamu, kandi nabo b'abamama, kugira ngo abambutse abacikishe katurori. Umusaza bahuye, b'abasaza bumva ubona abana, akabona ko umuntu ari umwana mwiza ari kugerageza gufasha। क्या? Kuki muzehe bamuhaye amakuru? Eh? Pakistan चला गया। Yagiye muri Pakisitani। तो कहा था वो अटारी तक मुन्नी को Yari yavuze ngo ajyanye muri sitasiyo, muri gare। आ गया Pakistan. Kuki yajya muri Pakisitani? Ninde wamuhaye pasiporo cyangwa visa? और passport. Yagiye nta visa, nta na pasiporo। बिना passport, बिना Yagiye muri Pakisitani nta visa, nta na pasiporo। आप शांत हो। Tuza ariko। खराब हो जाएगी। Kandi amaraso araza kurwara। Pakistani उसका क्या हाल कर Gusa ibi n'Abanyepakisitani bari bumukorere ko ari abagome. Mu Banyepakisitani harimo abari kumufasha, Abanyepakisitani harimo abana. एक नहीं समझ। Umugore umwe yarananiye। मौलाना साहब दुदू। Buriya bafite abana babiri we. Eh? Kumbe n'ubambukisha umwe yambaye, bose biyambitse imyenda nk'aho ari abamama b'abayisilamu. Yabazanye hano urebe filime। सड़क पे पुलिस होगी, आप लोग यहाँ आगे खेतों से होकर Murabizi, muraza guca muri iriya misozi, muragera ahitwa Kaniwali, niho bagiye. Murakoze. Uyu aramuyambira atitaye ngo ntago amadini ahura. Arari icyarangaye kigwa hano. Hii, kana gaserebura konyine nikazi kuvuga. Uri gukora igikorwa cyiza, wa mugabo we। अल्लाह से दुआ करूंगा कि आपको इस Ndasenga Imana yacu Ala ize kugufasha ubone ababyeyi b'uyu mwana। अल्लाह हाफिज। Kandi murabeho. Uyu nawe yari agiye gusezera nk'abayisilamu, kandi agomba gusezera nk'abantu basenga ibigirwamana। अब आप लोग क्या कह रहे? Ashaka kuvuga iki se ubwo? जय श्री राम ना, जय श्री राम। Ibigirwamana byacu birakarama। जय श्री राम। Ibigirwamana byacu birakarama rwose, birambuza se gusengara. Kuvuga iryo jambo se ni ibiki? Icya mbere ari ibikorwa n'umutima. Yarumiwe abona umuyisilamu uyoboye abandi bayisilamu amubwira ati: "Ibyo bigirwamana byanyu birakarama rwose, Yesu akuzwe." Nawe arabwira umuntu ngo Kristo Yesu akuzwe, ukabona kurebye nabi ngo Imana bariye ikozwa. Hari umuyisilamu nabibwiye yarankubise. Ubivuze se waba iki? बुरी तरह से। Ko njye mvuga ngo ina lahi maswabirina, mubona mbaye iki? अगर आप लोगों ने कुछ नहीं Icya mbere mba nzaho umutima। किया, जाऊंगी उसको ढूंढने। Ni imyumvire ibyo byose। हे भगवान। Bari gutongana। Visa के। Yagiye nta visa, barakaye. Wagiye nta visa, bafite ubwoba, basigaye mu kindi gihugu, bazi ko ari buhure n'ibibazo। चला जा रहा है। Umugabo yemeye kwishyira mu kangaratete arebe ko uyu mwana ahura n'ababyeyi be। Police. Ese arahura nabo? ठीक है साहब, तो तुम बनो। अच्छा, तुमसे कोई Uraza gukomeza wambare nk'umugore, kuko urabona ko bari guhiga Bedi. umugabo ngo uri kumwe n'akana। हक है permission. Hisha isura yawe, wa muginga we. Bano baza hano, hari imodoka yapfiriyeho। माशाल्लाह, ये गाड़ी। Imodoka yapfuye, ni umusaza uri hano। जनाब, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? Tugufashe? चलिए। Cya nta kibazo. Umusaza bahuye imodoka yapfiriyeho, baza kumufasha. Urebe filime। जब मैं बोलूँ self. Wicara mu modoka ugende watse nkwereke. Mwana muto wamugiragira ibyo wari washyizemo, ugenda ubicumoremo. Kumbe ni agakino bari bamukiniye kugira ngo abahe lift। वक्त लगता है जनाब, नफस पकड़ने में। Mechanic है या हकीम? Kumbe bari bashyize umunwa muri ki inyuma, kana kawukurayo kawurya n'akabandi shawe. मारिए जनाब self. Umusaza kwatsa। आप किया क्या आपने? We, ukoze ibiki? Age Kira watsa, kwatsa imodoka iraka। अरे वाह, आपने तो एक ही मिनट में सही। Eh, imodoka uzi ko uyikoze? Ko mbere bo bari bayishe, bashyizemo umuneke ngo babone lift। बहुत शुक्रिया आपका। Urebe। अरे, आप कहें तो आपको कहीं छोड़ दूं? Bageze imbere se, mukeneye lift? Ni lift n'ubundi bashakaga. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Bakomeza imbere। जनाब, पैदाइशी। Kano kana ni akaragi, ntabwo kavuga। Ji. Eh. माँ के दिल पे क्या गुजरती हो? Mama w'uyu mwana se yumva ameze ati? वैसे doctors क्या? Muganga yababwiye ngo iki se basi? बात नहीं कर सकती जनाब। Na mama w'umwana ntabwo avuga, ni uwo bicaranye inyuma, kumbe ni ikigabo। इतनी बीमारी है ना जनाब। Ni indwara y'umuryango, bose ntibavuga। तकदीर का खेल। Hey, bose ni ibiragi। वो तो है। Eh, eh, eh. आप खाने वाले के रास्ते जा रहे Kujya ahitwa Kaneriwari se? लेकिन आप फिक्र Oya, ntabwo ariho ngiye, ariko ndabageza iwanyu. दूंगा। नहीं जनाब, आपको दिक्कत हो Oya, nta mpamvu yo kwigora, tugeze muri highway turikomereza. बस। अरे कोई दिक्कत नहीं। Ntugire ikibazo. मैं अपने एक सिपाही को Ngiye kugera imbere mbaha abarinzi banjye babatware. आएगा। Abarinzi banjye barabagezayo, abarinzi bawe ba constable. मैं उस इलाके का दारोगा हूँ। Eh, ni njye inspector wa polisi muri kano gace, nari naruhutse. कोई emergency Ariko barampamagaye ngo hari ikibazo cyihutirwa cyabaye kuri polisi cyihutirwa. एक हिंदुस्तानी Wari maneko w'Ubuhinde uri hano hanze uri kwidegembya. Nyagasani, barabafasha. Ubahaye lift ni inspector, ni umuvugizi wa polisi. Iki ni iki, umwe muzi wo mu Buhinde niwe ubafashe, niwe ubahaye lift. मुझे नहीं मालूम। Sabariye, ntaho nzi. मालूम मुझे। Sabariye, iki ni cya kinyamakuru kimukamera. मैंने आखिरी Sabariye, ntago mazi. जब बस में जाते हुए देखा था मैंने उसको। Byemeruka kumubona yurira bisi, nta handi namubonye. Phone off है फोन। चल, अपने नंबर से उसको मेरे सामने फोन लगा ना फोन। Muhamagare Sabi. Off आ रहा है। Urebe. आइए जनाब, हमारा ठिकाना तो आ गया। Abana afande, dore ngaramuparika kuri polisi kambaho umurinzi wanjye abatwara abagezeho mu gihe sha muri pandagare. आइए। अरे हसन। जी जनाब। इधर आओ भाई। जनाब। देखो, ये हमारे खास मेहमान हैं और बड़े कमाल के मैकेनिक भी हैं। इनको इनके दरवाजे तक छोड़ कर आना। Bano bagabo bameye bantwarira ubageze ahitwa Kaneri warisha. शुक्रिया। Baze kuguha lift muri pandagare, ahubwo rubanda baranatinyuka we. Anene. Cyamuze muri polisi tubanze dusangire mbere yuko mugenda. Oya, turi kwihuta, turi kwihuta. आइए, बैठिए। Babicaza muri pandaga, ibaze lift yo muri pandagare. आराम से। Urebe. हर घंटे उसको फोन करता रहे। Komeza uhamagare. Phone उठाएगा वो। Yeah. Oya, baha lift, bafite ubwoba. किधर है आपका घर? बस थोड़ा सा। Iwanyu ni hese? Ni hano hafi, ni hano hafi. Mbega bari kugerageza kureba ko bava muri pandagare, nta kindi bashaka. नहीं, बड़े दिनों के बाद वापस आए ना। Hari hashize igihe tutahaza. असल में हमने भाग के शादी की थी ना, तो उनके बाद Urabizi, njyewe n'uyu mugore wanjye twari twaracitse dukora ubukwe urugo batabishyigikiye. यही यही रुक। Ni uguteka imitwe. 4 lakh आपका घर मिल गया। शादी के चक्कर में आप तो घर ही भूल गए अपना। बस जी, क्या बोलूं, बस ऐसी। Yeah. अरे कोई Azana hano. अरे वकार को बुलाओ। Afande arinjira, afande. जी जनाब। हेडक्वार्टर से क्या इन्फॉर्मेशन है? Amakuru mufite kuri uwo maneko ni ayahe? नाम पवन उर्फ बजरंगी। Uwo maneko yitwa Pawane K Bajiranga. भी है। Ari kumwe n'umunyamakuru bita Sabi. छोड़ दे। शुक्रिया जनाब, आपने यहाँ तक छोड़ दिया। Urakoze kuba utugejeje iwacu. Office. अल्लाह हाफिज़। Binjiramo imbere, urebe kumva urugo bahagazeho ntibazi na nyirarwo, ni ugupfa guhagarara ngo bave muri pandagare gusa. Urebe urugo bahagaze imbere ntibazi na nyirarwo. Hehe! Nyirarugo arasohoka muri bande. अब्बा जान। Hey, papa, umeze ute? Kiramwiyambirisha. सा थूक दीजिए अब्बा जान। Papa. आपकी बेटी। Gabanya umujinya, mbere nguzaniye umukobwa narongoye n'umukazana. Aka kana ni akabona, karaza karamwisuhurisha. Aka kana ni akamayibobo, karamwisuhurisha kandi kamuzana kugira ngo bajijishe umupolisi. Yarabireba. इतना कोसना को। Tujya mu nzu tuke, turi mu nzu, ariko ntabwo mbazi kuko twashyingiranywe nta ruhushya tukwatse, warakaye. Tujye mu nzu duhanire mu nzu. अरे चचा छोड़। Oncle, wibarakarira, tujye mu nzu, tujye mu nzu oncle. Tukire kujijisha ngo ipanda gare irenge ukomeze inzira yabo. Urugo bahagazeho ntibazi na nyirarwo. Sogo, twinjire papa, twinjire. Barinjira. Eh, ababyeyi bati gutonganya abana bishingiye, kumbe ni urugo babaye bahagazeho kugira ngo polisi batandukane nayo. Ndutse. Jehanabad से। Iturutse Gahanabad. तेरे गांव का नाम? Iwanyu ni Gahanabad api? और उससे पहले पड़ता है उर्सेल। Ariko yarabanje guca muri Kimironko. Kimironko si twahatura iwacu. पड़ता है। Ariko yaranyuze na Kabeza no mushaka kujya iwanyu ni Kabeza. Kabeza ntago nahabaho urw'igikundiro. Mbere yaho se yari yanyuze mu Gatsata. जिला सुल्तान। Mu Gatsata se. Aho ngaho ni iwacu ku ivuko, niho nshaka kujya. Bisi ijya mu Gatsata, umwana icyaro cy'iwabo arakimenye kari Gatsata. Yewe, shoferi baramusomye. Iyo Gatsata, iyo Gatsata niyo dushaka, izo karitsiye zindi sitaki. Hey! Bamenye ko umwana aturuka mu Gatsata, barishimye byibura. Urumva gushakira mu kanya tuvugana bari gushakira mu gihugu cyose, mu ntara zose. Tuvugana byibura bagiye guhigira muri karitsiye imwe, mu ntara nako mu karere kamwe. Urumva biri kugenda byoroha. Sir ये वीडियो देखिए। Reba ino video kuri YouTube channel ya Sabe. कल इंटरनेट पे डाला है। Sabe, reba amabara yakoze yaprodinze, polisi irabibonye. Sir Rwose hanze y'umusigiti bivuze ngo ntabwo bigeze bajya Gisenyi, baradushutse, baracyari muri ya karitsiye. आस पास के सारे जिले Iyi video muyoherereza abapolisi bose bo mu gihugu, bus stand imodoka zose bazihagarike, bazisake, uwo maneka afatwe. Kugira ngo ukurikire filime bimeze bite, hari abari muri bisi yerekera mu Gatsata. Umwana ari kubabwira ati hano hantu ngiye ni najua kabisa, mimi najua iyi fasi. Ari kwinjira muri Gatsata, vandi yahageze. Iy'abakize, iy'Abapakistani. Ndagira ngo unyumve neza, bageze mu y'Abapakistani, iy'Abapakistani yahageze. Bashyizeho bariyeri, bariyeri zatezwe, kabafayo muceho, muceho, kuramo ibyo byitero byawe, kuramo, banza bikuramo. We nagatinya leta, arabakubita do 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 do, ahita amanuka kuriya. We maneko w'Ubuhinde, maneko ari guhigwa, barakurikira. Bano basigaye muri bisi, polisi yose ikurikira umusore, bano bahita bacaho, polisi yose arayirangaje, yitangiye umwana na wa munyamakuru kugira ngo bambuke bajye mu Gatsata. Ducana wa mwana we arababona aho baciye, ahita acana kugira ngo ukurikire filime. Bari abaciye inzira yabo bajya mu Gatsata, uriya yitangiye umwana, polisi iramukurikiye kugira ngo ukurikire filime. Umugabo afite umutima mwiza, yemeye kwitanga leta bari wikurikira, umwana akomeza inzira ijya mu Gatsata iwabo. Yo, nakubwiye ngo nubwo kwisa abantu babi muri benshi, abantu beza turacyariho, njye n'abandi bake. Kibando mu mutwe ku kabongosho, ku kabongosho. Leta noneho yamufashe ityo. Umwana baramwirukankanye bamwinjiza mu Gatsata. Umwana kugera hano yarasetse, dore iwacu ni ari. Umwana yamutungiye agatoki iwabo, inkoko zimenya iwabo. Umwana yaje yiruka, Saba ahita atangira gufata viyusi. Tukiramo n'ubwoba, umuntu aba yarabaye ikimomo, inkuru yarakiba kimomo hose. Channel वाले राह चलते लोग, umva abashinzwe umutekano iby'itangazamakuru byakwandika ntabwo byitayeho. हमारे लिए वो एक हिंदुस्तान। Uyu mugabo ni maneko, leta y'Ubuhinde iri kuyobya uburari, bari kujijisha. Nta muntu n'umwe bizera abashinzwe umutekano, ariko abantu muri Pakistan bamufitiye impuhwe. तो फिर यूं करो, Ubwira itangazamakuru, अखबार वालों को ये बता sibyo ryose कि उसने कबूल कर लिया है कि वो हिंद itangaze ko uyu mugabo ari maneka, abaturage bamwange. Ukuntu abantu batwangisha itangazamakuru, nimujye mubona abantu baza bansebye bavuga roke nabi. Wa mugabo ntago arapfa, wa mugabo ntago arapfa, ahubwo bamurashe ntiyapfa, bamujyana gereza kumuhondagura. Nyagasani, umugabo ari muri gereza ari gukubitwa, ntago yapfuye. Katurore नहीं सकती थी काफी अच्छे से याद। Kano kana ntago kavuga, nanjye amakuru ndayazi. Uyu mugabo yigeze gukazana hano abivuga, avuga akana kabuze iwabo. Amakuru bano barayamuzaniye mu Buhinde, bavuga ngo uriya mugabo kuko no mu Buhinde yarangishaga kariya kana. We murekeraho kumukubita. Hello, bahamagara bo hejuru police station और हमारी high bahamagaye mu Buhinde, amakuru avuga ko uriya mugabo no mu Buhinde yarangishaga kariya kana. ये आदमी जासूस Uyu mugabo ntago ari maneko, Hamid Khan ntago ari wowe ubyemeza, कि कौन क्या है। Ako ni akazi kanjye, nicyo ubyemeza. W'akazi ke ni ukumukubita mpaka yemeye ko ari maneko. Ariko uzi ko habaho inkoni zitwa ndabyemeye, uba nta cyaha wakoze bitewe n'ukuntu bagukubise, ukavuga ati aho kugira mukomeze kunkubita, uwo muntu naramwishe, ahubwo hari n'abandi nishe kugira barekere kugukubita. Izo nkoni bazita ndabyemeye. Sasa bari kuvuga ati uwo musore mukubite mpaka yemeye ko ari maneko, nutabikora turohereza abandi bofisiye babikorewe tuguhe ikiruhuko. Nyagasani, yo ndebere fande yarumiwe nawe, bari kumukoresha amakosa. हर हाल में पवन का कन्फेशन चाहिए। Ngo barashaka uyu mugabo yemera icyaha uko byamera kose, yemere ko ari maneko kandi atari maneko. सारी जिंदगी Ubuzima bwanjye bwose nakoze और शान के लिए, nshaka ikuzo n'umutekano w'igihugu cyanjye. लेकिन Ariko uyu mugabo w'umuhinde, uyu ni afande wo muri Pakistan, uyu mugabo mbona hano, अगर इस आदमी को सारी जिंदगी की uyu mugabo nibamushyiraho ibyaha azapfira muri gereza za Pakistan. तो ये हमारे मुल्क की शान के खिलाफ। Ibyo kandi bizaba bitandukanye n'icyubahiro cy'igihugu cyacu, tuzaba turenganyije umuntu. Nta gihugu gifite icyubahiro kirenganya abantu. तो ये मैं कभी होने नहीं। Ibyo ntabwo natuma biba. Kugira ngo ukurikire filime, bahise bahamagara nde? Sabe. Polisi yahise abona igihugu kigiye kurenganya umuntu, ahamagara umunyamakuru. Buriya abo buriya itangazamakuru ni pouvoir ya kane. Hello. Alo. कौन जनाब? Ninde tuvugana? Hamid sir. Afande, afande Hamid. Ji sir. Yego afande. Umunyamakuru atangiye kugirirwa icyizere n'inzego zo hejuru. Hey! Sir. Yego afande. Afande yamuhaye amakuru. Nimba abayobozi bo hejuru banze kumva uriya mwafande, yabinyujije mu itangazamakuru. Buriya leta nayo ibona itangazamakuru riri kuyivuga, hari ukuntu ihita yikosora nyine igapfusha. Hey! बेहतर sir. Ah, murakoze cyane, murakoze cyane. Eh, murakoze cyane. Iyo nkuru ni views. Kurayo kamera nkubwire amakuru leta impaye. Eh, leta bayivuge nabi iboneke iri gukosa, nayo izivuga ngo ah, mutubabarire habayeho kwibeshya, leta ya Pakistan. Hano hari indi ifite ubaciranga yohereje, tuyinyuze kuri BTN. Ah, ubwo ari Sabe tumaze kumumenya, nimuyinyuzeho. देखो बजरंगी भैया TV पे। We murebe kuri televiziyo hari umuntu bari kuvuga. हमने एक नया video Uwo munyamakuru bita Sabe yakomeje kujya aduha inkuru zikanga. जान का Dore indi nkuru nyujijeho. Film है। Ese ninde ufungiye muri gereza ya Pakisitani? Ni Bajiranga. Wumve. Pawan Chaturvedi या जिसे हम सब Bajrang Umugabo bita Pawan Chaturvedi uzwi nka Bajiranga. Noneho inkuru baretse kuyinyuza kuri channel ya Sabe, bayinyuza no ku mateleviziyo yose y'igihugu abaho, kubera ibanga rikomeye cyane afande yamubwiye. ने अपनी जान को Uyu mugabo ni umuhinde wemeye kwishyira mu kangaratete gaza ahuza umwana n'ababyeyi be muri Pakisitani. Iyi nkuru muyinyuzeho byihutirwa. Ese kuki uyu mugabo yabikoze? Ese yabikoreye amafaranga kuzana umwana muri Pakisitani? Ese yabikoze ngo yamamare? Oya. सच्चे Uyu mugabo yabikoze kubera afite umutima ukeye, ndetse umwana yanamuhuje n'ababyeyi be. Noneho binagaragara ko uwo mugabo umwana yamuhuje n'ababyeyi be bo muri Pakisitani, baramwita maneko bahereye he? Umwana yaramugejeje ku babyeyi bo muri Pakisitani. Saba binyuza ku mateleviziyo yose. Noneho icyo cyasabe ndi kuvuga sinanakizi, nshaka no kukimenya. बल्कि इंसानी नजर Noneho wa mwafande wamuretse agatambuka ku mupaka nawe yarabibonye. अभी दो मुल्कों की नफरत के बीच फंस कर रह गया। Ese abantu bose babaye nk'uyu mugabo, urwango ruri hagati y'ibihugu ntabwo rwahagarara? Bajrangi को मुजरिम की तरह पाकिस्तान में छुपने पे मजबूर कर दिया। Urwango ruri hagati y'ibihugu byacu rw'imipaka nirwo rwatumye umugabo uje gukora igikorwa cyiza muri Pakisitani yinjira mu gihugu akihisha nk'aho ari umugizi wa nabi. Abapolisi bagiye bamwirukankana batangira kwishinja icyaha. बस अब इस नफरत को Mureke runo rwango ruri hagati y'ibihugu, ngiyo wambutse umupaka ukajya mu kindi gihugu ngo uri maneko, uri umugizi wa nabi, mureke runo rwango turuhagarike. और ये काम हम Bino dufite kubikora. मुल्कों के हजारों करोड़ों लोगों को Twebwe abantu b'igihugu से नहीं बल्कि प्यार से पालना। dushaka kurera abana bacu n'urukundo, nta rwango ruri hagati ngo umwana akura avuga ngo kiriya gihugu ni igihugu cy'abanzi ntacyo bapfa. हम सब Urwo rwango turuhagarike. कल एक साथ Ejo mu gitondo nimba mushaka urwo rwango turuhagarika, post की तरफ बढ़- Abahinde muze ku mupaka ku ruhande rw'Ubuhinde, दोनों मुल्कों के Abapakisitani muze ku mupaka ku ruhande rw'Abapakisitani. Chaturvedi को Noneho turebe umuntu uri buze Pawan Chaturvedi uri bumuze kwambuka umupaka. रोक पाए। Cameraman Kamil Yusuf के साथ चांद नवाब। Kameramani wanjye Uridadi tunazimye yari Sabu, muze twigaragambye turebe. Noneho ibihugu byombi byigaragambye, abaturage bo bigaragambye murekure uwo muntu, Abapakisitani mwigaragambye murekure iyo nyangamugayo, turebe. Bamufungiye ku mupaka, wibuke yafatiwe hafi y'umupaka, ni nabo bamufungiye muri Kashmir. Barakwereka ku mupaka wa Pakisitani. Hey! Abaturage barambiwe izo nzangano z'ibihugu batazi aho ziva, bo muri Pakisitani n'Ubuhindi. Mwega rebe, abaturage babyukiye ku mupaka baje kwigaragambya, babyukiye ku mupaka baje kwigaragambya. Ufunga gute umuntu w'inyangamugayo uri gukorera igihugu neza hejuru y'inzangano zanyu tutazi? Kumwe ni maneko undi si maneko, ivyo bitu vyano ni munagani? Abaturage babyukiye ku mipaka kwigaragambya, bimeze biti katurore. Wakoze ibara, wabonye ko hari abanyamakuru batangaza inkuru zubaka. Ve kuri za mbeba ngo Rocky, ngwe ngo nkwe. Ahubwo rubanda baranatinyuka, nta muntu wamvuze nabi ngo azagira amahoro. Ubwo umuntu wese muzi wamvuze nabi, wandaburije, muzagenda mugenda umubona ukuntu asubira hasi hasi hasi, nkomeza nzamuka nimanukira nk'umuhitinzi. Barakwereka wa mupolisi yazanye uyu musore ku mupaka. Genda nkwambutse umupaka sha. Abaturage baje sabe kakana karihe? Bajrang Bali से जो हमने वादा Kakana पूरा कर दिया। Isezerano wahaye Imana ryaciyemo. Uriya mwana muni yitwa Shahida. Shahida yamaze guhura n'ababyeyi be. Kumbe kitwa Shahida kakana. Yego, kitwa Shahida. Yakitaga muni. Kitwa Shahida. Yo, yishimye. Hano hari umupolisi w'inyangamugayo yavuze ati: "Ntabwo nafunga umugabo w'inzirakarengane." Ibyo nibyo bita gusebya igihugu. Nta shema ry'igihugu riri mu gufunga inzirakarengane. Yemeye kurekura umusore ngo amwambutse umupaka. Uzagaruke. और इस बार तारों के नीचे से नहीं। Ariko nugaruka ntuzaze bagucoye, uzaze ufite visa. Ndagusezeranya nzagaruka. Uyu mugabo ibihugu byose byamukunze. Bajiranga Bayicani bose baranarize. Yo, batangiye kuririmba izina rye, Bajiranga Bayicani, ko benshi bitaga ikigoryi, benshi bitaga umusazi kubera umutima mwiza. Ibihugu byose biri kumuririmba, abari muri Pakisitani, abari mu Buhinde, bose bati Bajiranga Bayicani, ari naryo zina rya filime. Wa mugabo uri umwana mwiza. Babonye umugabo w'inyangamugayo ku mupaka, barabahagarika atarambuka. Abasirikare: dufite amategeko yo kugufunga. अपनी जान को खतरे में डालकर ये आदमी Uyu mugabo nimba yarasize ubuzima bwe mu kangaratete ngo azane umwana muri gihugu cyacu, तो क्या तब भी आप ese weho ntabwo wakwishyira mu kangaratete ngo ufungure umupaka? Ntabwo nafungura umupaka, ntabwo bibaho. Dore na sebukwe wajyaga umwita ikigoryi, avuga ati: "Uyu muntu azubaka inzu mu mugeni wanjye," yasanze umukwe yimye umugeni. Bari kumuririmba Bajiranga Bayicani. Amajwi urayumva? ये है पाकिस्तान की आवाम। Ayo ni amajwi y'abantu bo muri Pakisitani. गलत में फर्क दिखाई दे Nimba abaturage bari kubona ko nta tandukaniro riri hagati y'abantu, we nk'umusirikare uzi ubwenge. हमारे orders हैं। Abasirikare tugendera ku mategeko yacu. इस आदमी को बॉर्डर पार करनी Uyu mugabo batubujije kumubuza kwambuka umupaka. लेकिन Ariko हम तो कुछ ही सिपाही हैं। Nyine twe turi bake, mwe muri benshi, turaza kwitwaza ibyo. Umva umusirikare. हजारों की तादाद। Ko mwe muri ibihumbi, twe turi bake. Mbega umusirikare, nko kubabwira ati: "Nzatanga raporo mvuga ko mwari benshi mugakingura umupaka, ariko njyewe baba bampaye order yo kudakingura umupaka, sindi bubarase. Nzavuga ko mwari benshi, njye twe turi bake." Urumva umusirikare ngo uvuga ati: "Nyine hejuru baba batubujije, ariko nimutambuke, nyine nzavuga ko ntari byemereye, ariko nyine mwe mukabyikorera." Uranyumva neza? Akumva atanu ku atanu. Abasirikare begerayo, bo bazatanga raporo bavuga ati: "Paka ntago twari kubabuza gucaho kandi ari benshi." Bo barabona ukuri, abo hejuru bo babashuka. Bajiranga Bayijani bamwemereye kwambuka umupaka. Abaturage ba Pakisitani, abanzi b'Ubuhinde, bo ubwabo babandi bavuga ngo kiriya gihugu ni igihugu cy'abanzi, nibo birukanse bajya gukingura umupaka bamukingurire. Ariko uzi kubona umuntu utakazi ke, atazi aho umwana agiye, akemera kujyana umwana mu gihugu cyitwa ngo ni icy'abanzi, atitaye kuri ibyo by'imipaka ngo yarafunzwe? Abonye umugabo ari umuntu ufite umutima. Imipaka n'ubundi nta busobanuro ifite, barayikinguye. Ubundi hari ibintu bitandukanye abantu bitari ngombwa. Imipaka Abanyepakisitani nibo bayikinguriye, bavuga twitwa Bajiranga Bayijani atuzaniye umwana w'igihugu. Akana karamubonye nako yararebye, abona urukundo bamukunze ruramurenze. Umugabo yabikoze ari urukundo, ntabwo yari akeneye amafaranga, yari akeneye kwamamara. Buriya Imana ifite ibintu ikora mu buryo bwayo. Akana ababyeyi barakazanye birukanka barebe ko akana kasezera basi uyu mugabo, uyu mutonto. Akana kaje kiruka karebe ko kasezereye umutonto wakambukije umupaka. Yageze no mu Buhinde bamuririmba, baririmba izina rye. Umugabo, akana kari kwiruka karamukunda, karebe ko kamusuhuza, kamusezera. Yo, bararirimba izina rye, Bajiranga Bayijani, Bajiranga Bayijani. Yararebye abona ibihugu byombi biri kumusiga. Neza hejuru y'agakorwa we yikoreye, avuga ati ni ukwifashiriza akana. Yasezeye muri cya kirimi cy'abayisilamu. Noneho iby'ivangura ry'amadini nawe yabivuyemo, yabasezeye nk'uko abayisilamu basezera, asezera abanyepakisitani. Ni nko kuvuga ati n'ubundi cyatandukanije Ubuhinde na Pakisitani ni idini, bamwe bavuga ngo ni Abahinda, abandi ni abayisilamu. Yasezeye abasenga idini rya Isilamu uko basezerana, abereka ko we nta vangura ry'amadini afite. Ni ibintu by'amafuti bidutandukanya, ngaho imipaka, ngaho amadini, amoko, impu. Njye mbona abantu b'injiji bakibifite. Katurore, akana kaje kiruka karebe ko kamusezera. Gusa umugabo ari kwambuka umupaka agana ku ruhande rw'Ubuhinde. Iwabo ho ntabwo bakwanga kumwakira, ahari hagoye ni ugusohoka muri Pakistan, ariko iwabo nta gihugu cyakwanga kwakira umwene gihugu wacu. Bavana umugore yararebye biramurenga. Yo, yongeye kubona chéri we. Akana karaza kiruka, kageze n'akana kabona umugabo ari kurenga ajya mu Buhinde, karahamagara wapi, nta jwi kagira. Wibuke nikajya kavuga, karirukanka, karamukunda, karashaka kumusezera, ariko ni akaragi kanasakuza byibura ngo akumve. Yo, wapi, bamukinguriye umupaka wo mu Buhinde nk'intwari. Dore oncle Pavani, oncle Pavani. Kana kuvuga byarakananiye, wibuke ni akaragi. Umugabo yinjiye mu Buhinde. Pavani chéri. Yo, kureba abona urukundo, abona umutima yaramaze yamutereye isari. Uri umusirikare sha, iki cyo ni ikizanga, ntabwo kizi iby'amasari disi, ni inzanga y'Imana iri aho yikundira abantu. Umwana kuvuga byanze, biranga, biranga, ni ikiragi. Yabuze ukuntu asezera oncle we. Dore igitangaza, hey! Hey! Umwana ijwi ryarasohotse, wari ikiragi, ababyeyi bagwa mu kantu. Mama we, hey! Umwana wari ikiragi yarahamagaye ngo uncle. Mama we, itangaza byarabaye uwo munsi. Yari hano yumvishe umuntu uhamagara ngo uncle, uncle, uncle. Nyagasani, nyagasani, itangaza uwo munsi byarabaye. Iyo yikangamo akana kabanaga n'ubumuga bwo kutavuga, akana karakaragi karavuze uwo munsi. Kuko uyu mwana bajya kumusengera baravuze ngo uyu mwana wawe azavuga, nyamara kuko nimba waramusengeye ngo avuge wa mubyeyi we. Akana kati bya bigirwamana byawe usenga birakarama oncle. Akana niyo magambo kamubwiye, kamubwiye ngo nta vangura ry'amadini riri hano. Byaramurenze, biramurenga. Akana yakundaga ari akaragi, Imana ikoze igitangaza karavuze. Babwiye mama w'uyu mwana, nyamara umwana nimba umusengeye ngo azavuge, ntazavuga, kuko nta sengesho rijya riba impfabusa imbere y'Imana, kuko ahubwo mutagira kwizera. Yo, Pavani byaramurenze, biramurenga, nta n'ubwoba afite, asubira inyuma mu gihugu cy'abandi arebe ko yajya kuyambira akana. Biramurenze, igitangaza uwo munsi cyarabaye. Yo, umugabo byaramurenze, turamarira mu maso. Akana katavugaga uyu munsi karavuze. Ababyeyi birabarenga, dore ukuntu bafata muri senyenge batabyitayeho. Uyu yasubiye muri Pakistan, subiye muri Pakistan, Imana ikora ibitangaza. Iby'imipaka yanyu mu bigumane ntabyo ashaka kumenya. Yo, byarabarenze. Pavani igirira umutima mwiza. Yo, akana nako kaje kiruka, ababyeyi birabarenze. Dore amarira y'umubyeyi wari ufite umwana ungana kuriya atavuga, akabavuze. Ibihugu byose aho bireba ukarubanda, buriya Imana igiye no kugukorera igitangaza ntabwo igikorera mu buvumo hihishe, igikorera ku mugaragaro. Noneho ba bandi bavugaga bakaboneraho. Umwana wari ikiragi, Imana itumye avuga, noneho ibihugu byombi bireba, kugira ngo igaragaze ko iri no hejuru hejuru. Bose barumiwe, bimeze bite? Umugabo yateruye akana, karacyamuhamagara ngo uncle. Basize umugabo anaze akana hejuru. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Banyita Rocky, abanzi ntabwo bangereranya, abamenye ntabwo banshidikanyaho. Nimero yanjye ni 0785564831. Iyo nimero iba no muri Mobile Money na World Remit.